abana babanza gashaka kubanza kuseka kundi umupapa ujya ku ishuri abana bawe abana ariko nabo iyo babonye ndimo ndandika. Nyirasavena Immaculée ufite imyaka 45 y'amavuko na Bigirumuremyi Jean Claude w'imyaka 39 ni bamwe mu biga mu masomero y'abakuze mu karere ka Rutsiro aho bigira mu murenge wa Rusebeya. Bavuga ko mu myaka 3 ishize ubwo batangiraga kwiga hari bamwe mu baturanyi babo babanyegaga babagereranya n'inkorabusa, ariko kuri ubu nabo bakaba baramaze kubona inyungu zibirimo. Kwiga Ikinyarwanda, tukiga gusoma no kubara no kwandika. Ubona bigenda neza nta kibazo. Mbere naritinyaga, ariko ubu ngubu nanjye nsobora kujya hamwe n'abandi bari gusoma ibinyamakuru, hasoma Bibiliya n'ibindi bitabo. Baransekaga akavuga ngo mbese uriya ngo agiye kwiga ngo bizamumarira iki, ariko ubu ngubu nabo basigaye babyifuza. Kuzuza ifishi y'inguzanyo byasabaga gusomesha, mpitamo rero kujya kwiga gusoma no kwandika. Numva ari ibintu gikunze cyane. Iyo ugiye babona ko wabaye imburamukoro, iyo babonye ko ndi kwisomera harimo abatangira kubikunda cyane ko nk'uyu mwaka harabansekaga ubundi turi kumwe baje. Vincent Manirama ukuriye abigisha mu masomero y'abakuze mu karere ka Rutsiro umaze imyaka isaga 8 abikora, avuga ko abigishwa bagaragaza impinduka mu mibereho yabo ziturutse ku masomo bahabwa, nubwo hari zimwe mu bogamizi zikiri muri iyi gahunda asaba ko zagira icyo zikorwaho. Harabaje mu mashuri y'imyuga, harabagenda bajya mu makoperative bakamenya kuba abayobozi bayo kandi akabishobora. Tukabura nk'ibitabo byo kwigishirizamo, amakayi, amataburo ndetse n'amasomero hamwe na hamwe ntaho yubatse ari. Twifashisha rero ibigo by'amashuri, ahandi tukifashisha isengero. Leta idufashije kanadushakira n'ibikoresho, amasomero yagenda neza. Ni mu gihe Ange Felix Habasa umukozi wa REB ushinzwe uburezi bw'abakuze avuga ko kuri ubu uburezi bw'abakuze mu Rwanda budahagaze nabi, akongeraho ko kino kigo gishishikajwe no gukemura ingorane zaba zikiri muri gahunda yo kwigisha abakuze, ndetse akaboneraho no gushishikariza abakuze batazi gusoma no kwandika kugana amasomero abegereye bakabyigishwa. Muri rusange ubu navuga ko uburezi bw'abantu bakuze buhagaze neza. Nitujya tubura imbogamizi, ariko uko mubwije nuko bukiye tugenda dushaka ibisubizo. Baze amasomero twiteguye kubakirana na yombi. Mwaha ngaha turi muri Rutsiro, aha mudusanze na hano habereye amahugurwa yabo, kugira ngo n'ababigisha bagira ubushobozi bubemera gukomeza gukora neza inshingano zabo bafite. Uretse ko n'ubu n'ibitabo ndetse n'ikindi cyose twabona cyabafasha twagikora. Amakuru atangwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi bw'ibanze mu Rwanda avuga ko kuri ubu mu gihugu hose hari amasomero y'abakuze hafi 5,200 yigirwamo n'abasaga 120. Jean de Dieu Ntakirutimana mu Rutsiro. Ngana gutyo twari tuzi ko abana aribo bajya kwiga, tujya n'abantu bakuru bariga. Turashimira ahubwo nyakubahwa washyizeho iyi gahunda yo kwigisha abakuze, natwe tukaba twaribonye mu bantu bazi gusoma, kwandika no kubara.